Haleluya. Twongeye kubasuhuza bakunzi b'ibiganiro bya Menya Ukuri aho muherereye hose, abari mu Rwanda turabasuhuza, abari mu mahanga, Imana ikomeze kubagirira neza. Nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwira muri Yohana 8:32 ngo ni mumenye ukuri, ukuri kuzababatura. Turagarutse rero muri programme yacu yitwa Bohoka dusenga. Muri Bohoka rero dukunze gukora amasengesho amenagura ibiba byaduhagurukiye. Haleluya. Uyu munsi rero turakoresha Esther 3 duhere ku murongo wa 7. Ndashaka ko tumenagura indagu z'abaraguriza ubuzima bwacu. Kumenagura indagu ziturondora, hanyuma tukaza kumenagura n'ibitambo bizikurikira. Turebe rero muri Esteri 3 umurongo wa 7 ngo maze mu mwaka wa 12 umwami Ahasuwerusi ari ku ngoma mu kwezi kwa mbere kwitwa Nisani baraguza inzuzi zitwa Puri imbere ya Hamani, baraguza iminsi yose y'amezi yose uko bikurikirana bageza ku kwezi kwa 12 ikwitwa Adari. Hanyuma Hamani abwira umwami Ahasuwerusi ati hariho ubwoko bwatatanye bunyanyagira mu mahanga yo mu bihugu utegeka byose, amategeko yabwo ntahura n'ayabandi n'ayandi mahanga kandi ntibumvira amategeko y'umwami. Nicyo gituma ntacyo byunguye umwami kubihanganira. Umurongo wa 9 umwami nabishima iteka ricibwe baryandike ko barimburwa, nanjye nzatanga itarano zifeze inzovu nzihe abanyabintu b'umwami basishyire mu bubiko bwe. Amen. Turareba rero ibintu bitatu. Ndashaka yuko nonaha muri no Bohoka yacu tumenagura indagu ziturondora. Oh haleluya. Uyu ni umuntu witwa Hama kugira ngo aneshe, tuvuge ngo haleluya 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 haleluya. Uyu ni umugabo witwa Hama kugira ngo akubite asaba Yuda, byamusabye kuraguza amenye ukwezi azabafatiramo, kuko ngo yaraguje iminsi n'amezi yose. None amenya amezi ukwezi yabafatiramo bigakunda, amenya n'umunsi yabafatiraho bigakunda, amenya n'icyo yatanga kugira ngo abafate miri abicishe. Rero ngo yaraguje inzuzi rero na iri jambo ratwereka yuko nubwo dusenga arijya abakorera shitani bashobora kuraguza imyaka yo kubaho kwawe, bakamenya umwaka bazagufata mpiri, bakagusaza cyangwa se bakakuvana mu byizerwa cyangwa se bagagukora ibindi bintu. Ukuri ku Bayuda bagombaga kwicwa. Wowe rero sinzi indagu bakuragurije icyo ikuvugaho. Ariko ndashaka kukwereka yuko utagomba gutuza, burya hari abakora shetani bashobora kuturaguriza. Rero ku murongo wa 7 yaraguje inzuzi, tuvuge ngo haleluya, zitwa Puri, hanyuma ngo araguza amezi n'iminsi ya mezi umwaka wose. Haleluya. Hano rero ndashaka dukubite indagu. Hano haravuga mu bintu bibiri. Haravuga Haman wagiye kuraguza ngo araguriza Abayuda mvige azabagirira nabi bikunde, akoresha n'inzuzi indagu zabo ziza rero zabonetse, indagu yabonetse bakoresheje rero inzuzi. Itakabiri yakoze yaravuze ngo handikwe inzandiko zo kugirira nabi Abayuda. Icya gatatu ngo izo nzandiko zibe zirimo itegeko rivuga ngo bagomba kwicwa. Hanyuma icya gatatu aravuga ngo kandi nzagerekaho ituro ry'itaranto y'ifeza n'izahabu. Mbega ibintu ni ibintu bitatu rero tujye kurwana nabyo tukabikora ku buzima bwacu. Ikintu cya mbere, turatera umugome wagutumweho ukuraguriza ngo arebe uburyo azagufatamira. Reka dusenge mu izina ry'Yesu. Turakoresha inkuba y'Uwiteka. Wari uyizi kwibaho? Iba muri Yesaya. Reka naho mpagusomere utazavuga turiya mukozi w'Imana sinzi ibyo yadukanye. Dore ngiyi mu ijambo ry'Imana, tuvuge ngo haleluya. Mu ntwaro esheshatu umuntu akoresha Uwiteka yaduhaye dukoresha dutera abagome ziri muri Yesaya 29 umurongo wa 6. Aravuga ngo Uwiteka nyiringabo azamuteza guhinda kw'inkuba. Ibindi uzabyisomere, reka dusubire muri Esteri. Guhinda kw'inkuba, nagira ngo inkuba tujye gukoresha nyikwereke kwiba muri Yesaya 29 umurongo waho wa 6.
turo tujye gukoresha inkuba dukupite uriya umuntu ucometse kuzimo wagiye kukuraguriza uhora kujyana mu bapfumu ehe duhindura ubusa indaguze reka dusenge mu izina ry'Yesu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti nonaha oh haleluya narondora ikirenge cy'umugome wantumweho uti ndakirondoresha umwuka w'Imana w'umuriro narondora umwuka we aho ugenda ukebake bagenda agenda mu bapfumu ajya ku ntamba ajya kundaguriza uti ndarondora ibitekerezo bye n'ubugome buri mu mutima we ubwo bumutera guhaguruka iwe akajya kundaguriza ndakurondoresha umwuka w'Imana he kuko umwuka w'Imana dahishwa agufatire impiri mu bapfumu no mu nzu z'abapfumu aho wagiye ujya kundaguriza hose uti mu izina rya Yesu wa mugome wantumweho none handaguza n'inkuba y'Uwiteka iba muri Yesaya 29:6 ndayihamagara ndayihuza n'ubuzima bwawe mena kuri imbaraga zawe ntukongere guhagarara ngo byemere ntukongere kujya mu bapfumu njyanye ngo byemere mena kuri ingingo z'umubiri wawe zishwanyagurike ndeba njyewe ndi uwo kwa mahoro amagufa yawe amenagurike intirigongo zawe zimenagurike urutirigongo rwawe rumenagurike intugu zawe zimenagurike inkokora zawe zimenagurike amavi yawe amenagurike urukenye rwawe rumenagurike inkwayo Uwiteka igusure wa mugome we unjyana mu bapfumu kundaguriza njyewe ndi ubwoko butaragurizwa hehe menagura mu izina rya Yesu indagu waraguje nimba waraguje inzuzi nimba wararaguje urugimbu icyo wakoresheje cyose uragura uraguza undaguriza nena kuna na chimenaguza maraso ya Yesu Kristo indagu rero tuyikurisha maraso ya Yesu Kristo umugome twamukubitishije inkuba twamujegeje hanyuma tugiye gukubita tumenagure indagu bakwanditseho tura nena kuri yo ndagu yavuze ko ari izamfatamire nena kuri yo ndagu n'imitego yari yaragurukije ku buzima bwawe ndabikura ku buzima bwawe nibimirwe bunguri n'amaraso ya Yesu Kristo uti nibimirwe bunguri n'amaraso ya Yesu Kristo mera kura mwize na indagu yose iyo baraguje mu misozi iyo baraguje mu gishanga iyo baraguje izuba ryaka iyo baraguje mu gicuku iyo baraguje inyoni zivuga mera kuri indagu iyo yose ya ndondoraga he wayiraguje inkuba y'Uwiteka ikomeze mujegeze iyo ndagu ikurwe ku buzima bwanyu n'izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti umwaka bereje satani ku buzima bwanyu tinda nena kuri cyo wavuzeho nta mwaka wanjye numwe satani afite ubutware tinda kwambura imyaka yanjye yose satani mu izina rya tinda yeza mu maraso Yesu Kristo aha hano bavuza amezi n'iminsi ukwezi bereje satani ku buzima bwanyu tuvuga ukwezi bereje satani ku buzima bwanyu nena kuri cyo bakuvuzeho ko ariko kose ndakwambura satani nta kwezi ku mwaka uko ariko kose satani azinjiramo ngo ambashe ndakweza amezi y'umwaka wa 12 ndayeza mu maraso Yesu Kristo w'i Nazareti bavuze iminsi nta nena kura indagu yavuzwe ku minsi ngo hari iminsi izamfatamire oya mu izina rya Yesu iminsi yose uko ari 7 y'icyumweru ndayambura shitani ndayeza mu maraso Yesu Kristo ni iminsi yo kugirwa neza no bitaka ntabwo ari iminsi ifungurira abapfumu kunshyikira no mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti icya gatatu rero oyanditse urwandiko rwo kwico abayuda reka tumenagure rero kubanyaga no kubica tumenagure inzandiko zandikwa n'abapfumu bakoresheje indago hanyuma n'abagome abapfumu bafatanyije n'abarozi bakatwandika inzandiko zo kutwica no kudusahura reka nazo tuzibambe ku musaraba ho turakoresha cyanzwe kiri mu ba akorose 2:14 inzandiko z'imihango n'imigenzo Uwiteka zitukujeho kuzibamba ku musaraba hanyuma reka tuzibambe nazo rero nena kuri izo nzandiko zanditswe ku buzima bwanyu hari hakozwe inama y'abapfumu n'abarozi nena kuri izo nzandiko nazibamba ku musaraba zishwanyagurike zanshyiragaho ubukene zanshyiragaho urupfu zanshyiragaho kwangara zanshyiragaho icyangiro nena kuri izo nzandiko ndazibamba ku musaraba wa Kristo nacunguriweho inzandiko z'imihango inzandiko z'imigenzo imihango y'abarozi n'imigenzo y'abapfumu byaho byarakozwe ku buzima bwawe bakagira ibyo banyandikaho nzifashe mpiri ndazibamba ku musaraba wa Kristo nera kuri izo nzandiko mumenye yuko icyuzura ku buzima bwawe ari ikimana imvugaho apana icy'abarozi n'abapfumu bamvugaho he mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti icya gatatu hari uru rwandiko n'ituro yaratanze
rero tujye guhinyuza ibitambo byatambwe bavuga ngo bazanshyikira nawe bagushyikire igitambo kimwe gusa cy'amaraso kibimira bunguri byose ku murongo zina Yesu Kristo abapfumo baratanzweho babarakiriye amaturo asobanura kumfata no kunyica nanakora ayo maturo ndahindura ubusa icyo ba connection yari connecte kuri ayo maturo ndaye nanakuza amaraso Yesu Kristo abarozi n'abakora shetani bajyanye amaturo bavuga ngo barashaka kuyamfatiraho nimba ari abantu mwatambye nimba ari inyamaswa mwatambye nimba ari amatungo nimba ari amafaranga nanakura ayo maturo yayo nanakura ibyo bitambo byayo nanakura ndahindura ubusa imihigo mwahigiye kuri ayo maturo bimenyekane ko njyewe Rukundo Jean Paul ntakorwaho nawe ushyiremo izina ryawe tubimenyekane ko njyewe kanaka ntakorwaho ahubwo ko nacungwe n'amaraso Yesu Kristo indagu z'abapfumu ntizinshyikira tuvuge ngo haleluya indagu z'abapfumu ntizinshyikira uburozi bw'abajya kundaguriza ntabwo bunshyikira naracungwe n'amaraso Yesu Kristo haleluya icyanyuma tujye kuvuga ngo igitero cyaba cyarangezeho kubera association y'abapfumu n'abarozi uti cyo nkimenaguje amaraso Yesu Kristo turavuga ngo mwi zina rya Yesu Kristo nazati igitero cyose cyaba cyarafashe umubiri wanjye he kubera association y'abarozi n'abapfumu tindaki menaguza amaraso Yesu Kristo wa Nazareti he uravuga kandi ngo igitero cyaba cyarashyikiriye ubutunzi bwanjye ki menaguza amaraso Yesu Kristo igitero cyaba cyarashyikiriye urugo rwanjye n'abana banjye kubera association y'abarozi n'abapfumu utindaki menaguza amaraso Yesu Kristo uti kandi igitero cyaba cyarashyikiriye umuhamagaro wanjye kubera abarozi n'abapfumu utindaki menaguza amaraso Yesu Kristo uti bimenyekane ko ntakorwaho ko nacungujwe amaraso Yesu Kristo none ahanongere kubohokera ima oh haleluya oh haleluya oh haleluya oh haleluya uti nongere kubohoka bimenyekane kuzimo ko ntakorwa menyekane hirya no hino mubanzi no mubataramenya nuzamenya wese akaba mfite imigambi mibi azamenye ko ntakorwa iya mpaguruki nkubiva mu ijuri kamwatsa akajegajega kajegera mu izina rya Yesu ibyo byandikwe ku mazina ibyo byandikwe mu kirere cyane ibyo byandikwa aho ntuye ibyo byandikwa aho nzajya hose bimenyekane ko nta mugomo ujye undaguriza ngo ahirwe afatwa mpiri mu ndaguze agakubitwa hasi n'inkuba y'Uwiteka hanyuma umwuzuro w'amaraso ukagenda uhindura ubusa icyo yari yakoreye ubuzima bwanjye turagushima mwami Yesu kuri Imana idushyiraho ubudahangarwa mu izina rya Yesu amen mwene data wowe ukurikiye ino video uko ukomeza kwaturira isengesho ubohoka utwandikire uduhe comments uduhe uburyo urabohoka dufatanye nawe gushima Imana Yesu akugirire neza mu izina rya Yesu amen.